Reka twongere tugusuhuze wo kurikiye BTN TV kandi dukomeze kukwifuriza kugira umwaka mwiza, umwaka wa 2020 ukomeze kubera umwaka w'amata n'ubuki, umwaka w'umunezero no kugera ku byo wifuza. Hanyuma mbonero gushimira abagenzi banjye babanje mu kiganiro cyacu igice cyacyo cya mbere barimo Latifa ndetse na Karera ndetse na mugenzi wacu maze kubagezaho incamake z'amakuru ya sport. Hanyuma rero uko bisanzwe ndi Jean de Dieu Byukusenge nkabanje kugira ngo dukomezanye mu gice cya kabiri, igice twageneye umutumirwa w'uyu munsi turi hamwe muramuruzi, hanyuma akaba ari umuyobozi w'agashami k'itumanaho ndetse n'imenyekanisha makuru mu rwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB, ni Mbabazi Modeste. Reka tumuhe ikaze. Mwaramutse neza. Hanyuma umwaka mwiza kandi n'abadukurikiye nabo bakeneye kumva mu bifuriza umwaka mwiza. Murakoze, umwaka mwiza kuri bose, umwaka mwiza kuba dukurikiye. Murakoze rero kwitabira ubutumire bwacu kandi ni mu mikoranire dusanganywe yuko mujya muza kugira ngo dufatanye tuganire cyangwa se dusesengure twungure abantu ibitekerezo ndetse tubabwire amakuru y'ibyo bakwiye kumenya by'umwihariko ku mikorere y'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha. Uyu munsi rero tukaba tugira ngo tuganire n'abantu kugira ngo basobanukirwe ibijyanye n'ifatwa n'ifungwa ndetse n'uburenganzira bw'umuntu ukekwaho icyaha. Urwego rw'igihugu rero rw'ubugenzacyaha mu ruhererekane rw'ubutabera mu Rwanda twavuga ko ubugenzacyaha buhera hehe bukagarukira hehe? Murakoze. Mbanze mbashimire kuri uyu mwanya mwaduhaye kugira ngo tugire ibyo tuganira n'abaturarwanda ku bigendanye n'ifata n'ifunga ndetse n'uburenganzira bw'ukekwaho icyaha. Murambajije muti ubugenzacyaha butangirira he bukarangirira he? Nibyo, ubugenzacyaha ubundi buriya bukorwa mu byiciro navuga ngo bitatu, ariko ibyo byiciro bitatu bikuyemo inshingano nyinshi zigera kuri 11 zikubiye mu itegeko rishyiraho urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha. Ni itegeko nimero 12/2017 ryashyizwe ku itariki 7 z'ukwezi kwa 4 2017. Muri iryo tegeko rero hagaragaramo urutonde rw'inshingano nyinshi mu ngingo yaryo ya 9, ariko muri izo ngingo zose zikaba zikubiye mu bintu bitatu. Ibyo bintu bitatu by'ingenzi ni ugukumira, ugutahura no kugenza ibyaha. Mu kibazo cyawe rero cyari gikubiye muri cyo cya nyuma cyitwa kugenza ibyaha, mukavuga ngo ese kugenza ibyaha bitangira bikarangirira he? Kugenza ibyaha ubundi bitangirira ku makuru aba yatanzwe, ku makuru y'ikintu cyenda kubaho, ku makuru y'ikintu kiriho, ku makuru y'ikintu cyabaye. Noneho ayo makuru akagenzurwa. Muri uko kugenzurwa hari ubwo hahita hafungurwa dosiye y'ubugenzacyaha. Cyangwa mbere yuko hafungurwa n'iyo dosiye y'ubugenzacyaha, inzego zigize urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha zigatangira gukurikirana ya makuru akaba ari ayo gukumira yuko icyaha kiba. Ubwo batangira kugikurikirana bagatangira yuko cya cyaha kiba, abagikurikiranwaga ho abashakaga kugikora bagafatwa cyangwa bagateshwa kugikora. Iyo bateshejwe kugikora baranakurikiranwa kugeza bafashwe. Iyo bafashwe rero hafungurwa dosiye ibakurikirana kuri wa mugambi mubisha bariho bategura. Ikindi nuko icyaha gishobora kuba cyabaye, ariko twebwe nk'urwego rw'ubugenzacyaha ntitukimenya. Hagatangwa amakuru runaka. Iyo hatanzwe amakuru runaka icyo cyaha kimaze kuba, gikurikiranwa ku buryo bwihuse, babandi bagikoze bagakurikiranwa ndetse na wundi wagikorera agahabwa ubutabera. Ibyo byitwa gutahura. Ariko muri rya kurikiranwa hafunguwe dosiye. Iyo hafunguwe dosiye noneho haba hatangiye ya dosiye nyirizina y'ubugenzacyaha, igakorwa, abantu bakabazwa, harabazwa abatangabuhamya, harabazuregwa cyangwa abaregwa, hakabazwa n'abarega. Harabazwa abarega, habazwa abatangabuhamya, hanyuma habazwe n'uregwa cyangwa abaregwa, hanyuma hakorwe inyandiko mvugo isoza iperereza ishyikirizwa ubushinjacyaha. Iyo dosiye rero imaze gushyikirizwa ubushinjacyaha, urugendo
rw'umurimo w'ubugenzacyaha ruba rushoje. Iyo rushojereje aho, kereka iyo umushinjacyaha abonye yuko ari ngombwa yuko umugenzacyaha akomeza iperereza ku bintu runaka abonye by'inyongera kuri ya dosiye yamuhaye, cyangwa iyo igihe cyadufashe dosiye hari ibigikenewe gukomeza gukurikiranwa, iby'ingenzi birabanza bigashyikirizwa ubushinjacyaha, hanyuma umugenzacyaha agakomeza iperereza, na rya perereza ry'inyongera rigashyikirizwa umushinjacyaha. Ni ukuvuga ngo umurimo w'ubugenzacyaha ni ukugenza, ni ugutahura icyaha nyuma yo kugikumira, byarangira noneho urwego rukegeranya ibimenyetso rukabihereza urwego rw'ubushinjacyaha. Nibyo, iyo icyaha kimaze gutahurwa, hegeranywa bya bimenyetso byose bishoboka, hakabazwa abaregwa n'abatangabuhamya, hanyuma dosiye igashyikirizwa ubushinjacyaha. Iyo imaze gushyikirizwa ubushinjacyaha, iperereza riba rigiye mu rundi rwego, ruvuye mu rwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha, hanyuma ubushinjacyaha bwasanga ari ngombwa rukayiregera urukiko cyangwa rukayifatira undi mwanzuro uyikwiye. Muvuze rero ko nyuma yo gutahura ndetse no gukomeza kugenza icyaha, hashobora kuzamo guhereza ubushinjacyaha dosiye. Ariko iyo umuntu umuhereje dosiye, akenshi iyo bije mu nzego, mu manza nshinjabyaha, umuhereza ubushinjacyaha dosiye, mukayiherezanya n'umuntu uregwa akenshi. Hanyuma ubwo harazamo iki kintu cyo kuba umuntu agafatwa n'ubugenzacyaha, agafungwa kugira ngo abe inzira z'urubanza rwe zakomeza. Turashaka kugira ngo dutegereze umuntu afatwa ryari, ashobora gufatwa kubera iki, ese afatwa nande? Murakoze. Nk'uko tumaze kubivuga, mu murimo w'ubugenzacyaha tumaze kuvuga, iyo muri cya gihe cy'ikumira cyashobotse, icyaha kigakumirwa kitaraba, aba bandi bagiteguraga bashobora gufatwa, bagakurikiranwa bafunze se cyangwa badafunze. Uravuze bakurikiranwa bafunzwe ryari? Ndetse babandi batahuwe ko bakoze icyaha, bakurikiranwa bafunze ryari, bakurikiranwa badafunze ryari? Abo bose abakurikiranwa n'abakekwaho icyaha. Bakurikiranwa iyo hari impamvu zikomeye zituma akekwaho icyaha, cyane cyane ho cyaha akekwaho kigiteganyirizwa igifungo cy'imyaka 2, ndetse niyo cyaba kitageza ku myaka 2, ariko kitari munsi y'amezi 6 y'igifungo, umugenzacyaha ashobora gukurikirana wa muntu afunze kubera impamvu runaka. Impamvu enye. Iya mbere nuko atinya ko yatoroka ubutabera. Iya kabiri nuko umwirondoro we ushobora kubutazwi. Iya gatatu nuko aba afunzwe mu gihe agitegereje ko hafatwa icyemezo n'umucamanza. Icya kane nuko hari ubwo bamufunga kugira ngo barengere ubuzima bwe, kugira ngo atagirirwa nabi. Ni ukuvuga ngo umuntu ashobora kuba afite nk'icyaha yakoze cyangwa akekwaho, kubera sosiyete atuyemo, ashobora kumukurikirana adafunze, yagera muri sosiyete noneho hakangirika byinshi, abaturage bagashaka kwihorera, cyangwa nawe ubwe yagera hanze kubera imyitwarire ye isa naho iprovoka abo uburakari bwabo yahemukiye, bigatuma havuka ikindi kibazo. Hanyuma hari ikindi mwari muvuze kijyanye n'uko umuntu ufungwa ashobora gufatwa agafungwa bitewe n'uburemere bw'icyaha akekwaho. Ni ukuvuga ko umuntu ashobora, nk'umuntu dufate ukoze icyaha gitoya kidashobora kumugeza ku gihano cy'amezi 6, uwo nguwo ashobora gukurikiranwa adafunze. Ubundi ni ihame ritangwa n'itegeko nshinga mu ngingo ya 13, ndetse no muri iyi ngingo ya 66 y'itegeko ryerekeranye n'imiburanishirize y'imanza z'ishinjabyaha, n'itegeko ryasohotse muri mwaka wa 2019, umwaka ushize, ivuga yuko ukekwaho icyaha akurikiranwa adafunze. Mu itegeko nshinga iravuga ngo umuntu ni ndahungabanywa
afite uburenganzira bwo gukurikiranwa adafunze. Kuko neza iyo usomye itegeko nshinga muri iriya ngingo ya 13 nk'uko nari maze kwivuga, igaragaza neza uburyo umunyarwanda akwiye kubaho. hari ingingo iyo ngingo ndagira ngo nyisome yumvikane, kuko niyo mu itegeko nshinga ubwayo tudashobora guhindura ukundi. Iravuga ngo umuntu ni umunyagitinyiro kandi n'indahungabanywa. Leta ifite inshingano zo kumwubaha, kumurinda no kumurengera. Iyo wumvise ibyo bintu bifite uburemere ubwabyo, nta muntu rero ufite ububasha bwo gupfa gufata umuntu ngo afunge akore ibyo yishakira ku buzima bw'umuntu. Ubuzima bw'umuntu ni ikintu gikomeye. Iyo bavuze ni umunyagitinyiro, ntabwo rero hari ufite ububasha bwo gutinyuka umuntu ngo amukoreshe icyo ashaka. Kirazira. N'indahungabanywa mu buryo bwo bwose, ahubwo leta ifite inshingano zo kumwubaha, kumurinda no kumurengera. Muri kwa kumwubaha, muri kwa kumurinda no kumurengera, bifatwe ku mpande zombi. Zifatwe kukekwaho icyaha, binafatwe no kuri wa wundi wakorewe icyaha. Wa wundi ukekwaho icyaha ubundi yagakurikiranwa adafunze, hashingiwe kuri iri hame. Noneho wagaruka no muri iri tegeko ry'imiburanishe z'imanza z'ishinjabyaha mu ngingo ya 66 agaka kambere karavuga ngo ukekwaho icyaha akurikiranwa adafunze. ukekwaho icyaha akurikiranwa adafunze ni ihame. Hanyuma twihuse duhereye kuri ya ngingo musomye ivuga ko umuntu ari umunyagitinyiro kandi ari ndahungabanywa, nta muntu uwo ari we wese wiboneye ufite uburenganzira bwo kumufata uko yiboneye. Umuntu ahita yibaza ngo mbese ninde muntu ufite uburenganzira bwo gufata umuntu no kumufunga kandi akamufungira he? Kuko hari ushobora kuvuga ati runaka arafunze, afungiye ku kagari, undi afungiye kuri polisi. Ninde muntu ufite uburenganzira kuba yafata umuntu akamukurikirana? Murakoze cyane. Ibi birangara kuri za nshingano bya byiciro bitatu by'inshingano navugaga. Yego. Gukumira, gutahura no kugenza ibyaha. Izo nshingano zose ko ibyo byiciro bitatu byose ko by'inshingano uko mbivuze, ntabwo abagenzacyaha babikora bonyine. Bakorana n'izindi nzego zitandukanye, nk'uko muzizi zirimo inzego z'umutekano, inzego z'ibanze ndetse n'iz'ubugenzacyaha. Izi nzego zindi mvuze zifite ububasha bwo gufata ukekwaho icyaha, basanze akora icyaha cyangwa bakekaho ko yakoze icyaha, cyangwa bashobora kuba bakeka ko ari buze gukora icyaha runaka. Muri bwa buryo bwo gukumira bakagitangira kitaraba, ariko bakamushyikiriza umugenzacyaha uri hafi, agafungura iperereza. Nuwa ngo bo nta bubasha bafite bwo gufunga, ariko bafite ububasha bwo gufata uwundi ukekwaho icyaha bagahita bamushyikiriza umugenzacyaha ako kanya. Reka turakomeza. Reka mbwire abantu bakurikiye BTN TV ko niba ushaka gutanga igitekerezo muri iki kiganiro cyangwa ufite icyo ushaka gusobanuza, uburyo bwiza nuko watwohereza ubutumwa bugufi kuri nimero uri kureba kuri televiziyo yawe, hanyuma tukabusomera ahangaha. Kuduhamagara ntabwo biri gukunda, ntibyoroshye, ariko hari ikintu mwari muvuze cyuko mu mikoranire ya hafi y'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ndetse n'izindi nzego zaba iz'umutekano ndetse n'izibanze, harimo ko umuntu umufatanyabikorwa wa RIB ashobora kuba yafata umunyacyaha ukekwaho icyaha cyangwa se ushobora gukora icyaha. Aha biranjyana ahantu dutuye mu tugari, mu mudugudu, dufite inzego twishyiriyeho zidufasha gucunga umutekano. Hari daso, hari irondo ry'umwuga. Ushobora gusanga bakubwira ati runaka abanyerondo bamufashe, hanyuma bamujyanye ku kagari niho bamufungiye. Yego. Ibi bintu mujya mubibona cyangwa se niba mubyumva mwahatanga ubuhe butumwa? Reka nifashishe itegeko. Muri iri tegeko ryerekeranye n'imanza z'ishinjabyaha, mu ngingo ya 65 iravuga ngo mu gihe umuntu afatiwe mu cyuho cyangwa se anufatiwe mu cyuho, umuntu wese ashobora mu gihe nta mugenzacyaha uhari gufata ukekwaho icyaha, ako kanya agahita amushyikiriza umugenzacyaha urushije abandi kuba hafi. Ako kanya
agahita amushyikiriza umugenzacyaha urushije abandi kuba hafi. Uravuze uti amarondo, inkeragutabara, inzego zibanze bafasha umuntu nijoro bari ku kazi, bari ku irondo, uwakoze icyaha se cyangwa ukekwa kuba yaragiye gukora icyaha bakamufungira mu kagari. Ubwo ni uburyo baba bahisemo bo ubwabo bwo kugira ngo baze kumushyikiriza ubugenzacyaha mu gitondo, bitewe naho urugendo bafite rwo kuva ku kagari ujya ahandi. Ariko ubu ngubu biroroshye cyane ko bahita bahamagara imodoka y'irondo igahita imutwara ikamugeza aho umugenzacyaha akorera. Biroroshye cyane rero ku muyobozi ku rwego rw'akagari guhita yifashisha umugenzacyaha umuri hafi n'imodoka y'irondo, yaba iy'irondo y'umurenge, yaba iy'irondo ya polise, kubahamagara uko telefone zabo zirahari, bagahita bihutisha gufata wa wundi ukekwaho icyaha bakamushyikiriza umugenzacyaha ahari hafi kugira ngo atangire gukurikirana. Iyo rero batabikoze bagafungira uyu muturage mu kagari, umunsi ukira undi ugacya, baba bariho bakora ibyaha, baba bari gukora ibyaha. Yego. Ubwo ni ku munyacyaha cyangwa se umuntu ukekwaho cya cyaha kiri mu rwego rw'inshinjabyaha. Hari ibindi bintu nari ngiye kuvuga ngo hari andi makosa, ariko ubwo nimwe mwakemeza ko yaba ari amakosa cyangwa ari ibyaha. Bazakubwira bati umuturage ntaratanga mitiweli, basanze adafite akarima k'igikoni, hanyuma ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bwamujyanye, babaye bamufunze, hari ahantu bamufungiye, nabyo biravugwa. Byo byakwitwa gufungwa, byakwitwa amakosa, turabyita ikihe cyaha, bemeze biti? Bafunzwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Ubwo ibyaha ni icyaha kiba cyakiriho gikorwa na wa wundi umufasha akamufunga kanamufungiye icyaha ikosa ridafungirwa. Yego, ikosa ntirifungirwa, hafungirwa ibyaha. Tubwire abantu badukurikiye ko ikiganiro turimo ari kidufasha gusobanukirwa ibijyanye n'ifungwa ndetse n'ifatwa, tukaza no kugira ku burenganzira bw'umuntu ukekwaho icyaha. Umutumirwa dufite uyu munsi ni umuyobozi w'agashami k'itumanaho ndetse n'itangaza ry'amakuru mu rwego rw'igihugu RIB, akaba ari Mbabazi Modeste. Dukomeze rero tuganira kuri iki kintu. Muvuze ko habashobora kuba harimo ibyaha. Umuntu yashobora kwibaza ngo mbese gufata umuntu bikurikije amategeko bikorwa biti? Bigenda bite kugira umuntu avuge ati nafashwe n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha kandi nafashwe mu buryo bukurikije amategeko? Murakoze. Igihe cyose umugenzacyaha ari hakora iperereza kuri dosiye y'umuntu runaka, akamuhamagara akamubaza, yamara kumubaza kuko mu ibazwa rye amumenyesha ibyaha aregwa n'uburenganzira bwe. Ibyo byose iyo amaze kubikora kandi abona iki cyaha icyo akurikiranyweho kiri butume gifite impamvu zikomeye ziri butume amufunga, amukorera inyandiko mvugo yifunga. Iyo nyandiko mvugo yifunga ibikubiyemo imyirondoro ye, ibyaha aregwa n'uburenganzira bwe, hanyuma bakayisinyaho bombi. Iyo bamaze kwisinya, wa wundi ufashwe agafungwa ahabwa kopi. Noneho umuntu ushinzwe aho bafungira, ubwo ni polisi, agahabwa urupapuro, kopi y'uru rwandiko ahawe, urundi rukajya muri dosiye y'umugenzacyaha n'urundi zoherezwa umushinjacyaha. Ni ukuvuga ngo iby'ingenzi biba byubahirijwe mu gihe cy'ifata n'ifunga. Yego, reka duherere aho uyu muntu muravuga muti iyo ahamagawe, umugenzacyaha ashobora guhamagara umuntu mu buryo bumeze gute? Kuko hari uza kubwira ati banyohereje convocation, undi akavuga ati banyoherereje bampamagaye kuri telefone, undi akavuga ati bansanze mu isoko hanyuma barambwira bati tambuka tugende. Uyu muntu afatwa ate iyo umuntu ahamagaye undi kuri telefone? Wenda mpera aho ngaho, iyo umuntu ahamagaye undi kuri telefone ashaka kumuhamagara, asanga hari uza kubwira ati barampamagaye, bampamagara saa 5 z'ijoro. Yego. Undi akavuga ati bampamagara kuwa gatanu, ndetse hari akandi kantu turi mu Rwanda, umunyarwanda akubwira ati iyo umuntu aguhamagaye kuwa gatanu, abagira ngo yampamagaye kuwa gatanu nimugoroba saa 11 kugira ngo abambitsemo nzamare mu weekend. Umuntu ashobora guhamagarwa ryari
igihe atahamagarwa ni ryari? Murakoze. Ndagira ngo abantu batandukanye ibintu kandi imyumvire tuyihuze. Niyo mpamvu turi mu kiganiro batandukanye. Urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha buriya iyo watangiye dosiye nta weekend tugira. No ngo iyo wafunguye dosiye iminsi iragusunika, ugomba gukora iyo dosiye wanze ukunze kugira ngo wuzuze iminsi 5. Weekend ntabwo zikorwamo muri ya minsi 5 uri gukoramo ya dosiye ngo wumve yuko noneho ya minsi 3 ya weekend cyangwa 2 iziyongera kuri ya minsi 5. Oya, niba ntangiye dosiye ku wa 5 ku wa 6 ndayikora no ku cyumweru ya minsi ntizarenga ngo kwa 2 ureke ko washyikirizwa ubushinjacyaha. Bivuze ngo umuntu ahamagajwe n'ubugenzacyaha habe mu gitondo habe ni muri weekend amasaha arakomeza, ubwo nuvuga ngo we abara amasaha ye rwose. Ayo masaha rero reka tutaraharenga duhite tujya muvuzi by'amasaha muvuga iminsi 5. Iyi minsi 5 ashatse kuvuga iki mu bugenzacyaha? Ayo masaha mwari muvuze y'iminsi 3 ashatse kuvuga iki? Urakoze. Ubundi umuntu ufatiwe mu cyuho dosiye ye itangira ako kanya ko nta bindi bimenyetso bindi uri bujya gushaka ahandi. Abatanga buhamya baba baraho, urega baraho, uregwa baraho. Ufatiwe mu cyuho ni kuvuga ni nka umuntu ufatiwe umujuru ufashwe yiba, umuntu ufashwe asambana, hari ibyaha bikorerwa aho ngaho umuntu agahita afungura dosiye ako kanya. Ibyo bidasaba ikindi gihe kinini cy'iperereza. Ni itegeko riteganya amasaha atarenga 72 kuba uyu muntu yashyikirijwe ubushinjacyaha cyangwa yarekuwe. Ibi bigomba kubahirizwa niko itegeko riteganya mu ngingo ya 65 itegeko rigerekereye imiburanishirize imanza z'inshinjabyaha. Uwo ni umuntu ufatiwe mu cyuho cyangwa usa n'ufatiwe mu cyuho. Ariko hari undi ushobora guhamagara gukora iperereza. Nane bibabwire ntabwo ari ngombwa yuko umugenzacyaha atangira gukora dosiye ari uko umuntu afunze. Dosiye ishobora gutangira umuntu adafunze, ikagera aho igera bikaba ngombwa yuko uhamagara ukekwaho icyaha. Waramaze kubaza abatanga buhamya, waramaze kubaza abantu bose bari ngombwa, ari we wenyine usigaje kubazwa, ukamuhamagara kuba kuri telefone, haba uwohereje convocation, haba utumye inzego z'ubuyobozi kumubwirira. Igikuru nuko kwitaba kandi akaza azi neza ko yitabye umugenzacyaha, atari undi muntu babandi babayesikoro bajya bahamagara abantu bashaka kubambura. Akaza azi neza yuko ari urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha yitabye umugenzacyaha witwa runaka. Aramwibwira, akanamuha na nimero ya telefone yakoresheje, akamubwira tuzatwitabe aha naha aho nkorera tuganire kuri ibi nibi. Akamubwira n'icyaza haraho bisabwa yuko abimubwira, ariko bitewe n'imiterere y'icyaha hari nubwo atamubwira, akamubwira tuzaze turagushaka ku itariki n'iyi saha n'iyi tuganire kuri iki. Yaza agasanga nawe yamwiteguye, ateguye dosiye ye, agahita amubwira icyo amuhamagariye, akamumenyesha n'uburenganzira bwe, akamubwira ati ufite uburenganzira ubu n'ubu. Turaza kugera kuri ibyo by'uburenganzira. Yarangiza yabona yabazwa, yabona ari ngombwa yuko amukurikirana afunze, cyangwa hari ibindi abona biri bukenerwe yuko agomba kubanza gukurikirana bishingiye kuri rya hame ry'uko habazwa abashinja n'abashinjura, nashobora gutanga abatanga buhamya bagomba kuzabazwa yiregura, bityo nabo bakazagira ubundi buhamya batanga. Bikaba byatuma amukurikirana adafunze akasubirayo, hanyuma n'abandi bakabazwa, kandi byazabona biri ngombwa yuko afatwa akamutumaho nanone akamukora rwandika akamufunga. Hanyuma muvuze ikindi kijyanye nuko wa muntu yamaze gufatwa cyangwa se hafashwe icyemezo cy'uko afungwa, ahabwa urupapuro rurimo ibyo aregwa. Hanyuma nicyo afatiwe n'igihe afatiwe, kandi na wa wundi ushinzwe aho afungirwa niko mwatubwiye agahabwa kopi. Umuntu ahita yibaza ngo duce akarongo, uyu muntu umugenzacyaha we afungira umuntu hehe? Ni hehe ashobora gufungirwa? Itegeko rishyiraho iri tegeko ryerekeranye n'imanza z'inshinjabyaha riteganya iteka rya Minisitiri ufite umutekano mu nshingano ze, rigena inzu zifungirwamo. Iryo nuvuga ngo ahataragenwe n'iryo teka ntabwo hemewe. Ahagenwe n'ahahe? Naho umugenzacyaha akorera.
ahantu hose umugenzacyaha akorera hari n'inzu ifungirwamo. Iyo nzu ifungirwamo rero iri mu iteka rya minisitiri ufite mu nshingano ze umutekano mu gihugu. Ntabwo ari we wenyine, naho umugenzacyaha wa gisirikare akorera. Minisitiri ufite ingabo mu nshingano ze ashyiraho iteka rigena aho abagenzacyaha abantu barasa naho bakomeje guhamagara. Dushaka kwakira abantu nka babiri kugira ngo twumve icyo batubwira. BTN TV, alo? Gabanya televiziyo yawe hanyuma utubwire igitekerezo cyawe. Yewe igitekerezo cyanjye. Inde? Urinde, uherereye hehe? Nahita Jihad. Jihad uri hehe? Kicukiro. Ngaho tubwire ikibazo cyawe cyangwa igitekerezo. Nabazaga igihe bagufashe. Nko kuba nyine buriya buryo umuntu ashaka kugufata none ugasanga aho bagufungiye wenda niba ari nk'itegeko ishobora kuba ryemerera uwagufashe kuba yagukubita. Ubwo baraje kudusubiza kuko hari igihe nyine bagufata bakagukubita. Urakoze cyane Jihad, ubwo baradusubiza umugenzacyaha turi hamwe. Urakoze cyane. Hari undi muntu wohereje ubutumwa aravuga ngo ashobora kuba agendeye kuri cya kindi twavuze cy'inzira z'ubugenzacyaha. Aravuga ngo mwaramutse, ni Dativa, umuntu yarafunzwe wamufungishije akamuha imbabazi yagiye kuburana, izo mbabazi hari icyo ziba zitanga? Turaza gusubiza rimwe. Reka twumve uyu nguyu nawe. BTN TV, alo? Waramutse neza, urinde, uherereye hehe? Nitwa Maniraguha, mperereye muri Ngoma. Ngoma hagana he? Ngoma mu wuhe murenge? Muri Rurenge. Yego. Ikibazo hari igihe umuntu yiba noneho agafatwa, yamara gufatwa bakamujyana kuri polisi, mu gihe agezeyo bagahita bamufungura atari yariha ibyo yibye, ubwo umuntu wibye aba atarenganye. Nagira ngo musobanurire impamvu yayo. Ngo agahita afungurwa atari yariha ibyo yangirije. Ibyo yangije cyangwa ibyo yibye. Aravuga ko umuntu ashobora gufungwa hanyuma agafatwa bakabona umuntu ahise ataha. Icyo nacyo ni cy'abantu bakunda kwibaza, bavuga ati mbese ubutabera bwuba bwari bwatangwa. Twongeye twakira undi. BTN TV, alo? Alo? Waramutse neza, zamura ijwi ryawe utubwire uwo uriwe n'aho uri. Vuga cyane. Yego Jacqueline. Gerageza kuvuga cyane Jacqueline. Arihe? Alo? Ntabwo biri gukunda. Alo? Gerageza, uherereye hagana hehe Jacqueline? Umuntu ntabwo kumva akabuhukiye kutubwira icyo ashaka gutekereza. Reka duse naho mushobora gusubiza abo ngabo. Ni ibibazo bitatu. Gukubita ntabwo byemewe. Gukubita ntabwo byemewe kuko iyo urebye n'icyo itegeko riteganya ku bintu byerekeranye n'ibyo tubihuza n'ikintu twakwita iyicarubozo. Ubundi iyo yaba umugenzacyaha, yaba umupolisi, yaba undi wari we wese ukubita ukekwaho icyaha agamije kumukuraho amakuru, abakora icyaha bita iyicarubozo. Ni icyaha gihanwa n'ingingo y'112 mu itegeko ry'ibyaha n'ibihano muri rusange. Ntabwo rero ibi bintu byemewe. Niba bikora agamije kumukuraho amakuru atari ikindi agamije, ni ikibazo gikomeye. Cyaba ari icyaha rero, nawe uwo nguwo wabikorewe afitiye uburenganzira bwo kuregera, bwo kuba yakiregera. Yego. Hari undi warubajije ikindi? Undi warubajije yavugaga imbabazi zitangwa n'urega. Uvuga ngo umuntu araje arareze, aregeye, agejeje ikibazo cyo ku bugenzacyaha, hanyuma igihe ubugenzacyaha bukiri mu nzira zo kugenza icyaha akaza akavuga ati icyaha yankoreye yansabye imbabazi none twiyunze twaya. Ntabwo bikuraho ko icyaha cyakozwe. Icyaha kirakomeza kigakurikiranwa. None kuko rega ari ikintu bagomba kumenya, nuko iyo umuntu akoze icyaha atagikoreye njyewe gusa, agikoreye sosiyete nyarwanda, agikoreye igihugu cyose,
ntazumve yuko icyaha ankoreye ari njye wagikoreye jyenyine agikoreye igihugu. Nuvuga ngo rero hagomba gushyirwaho inzira zo kugihana kugira ngo n'undi ubibonye abitinye amenye yuko nuriya yabihaniwe nawe agicikeho. Sintekereza ko ubwo abantu baba bitiranya ibyaha cyangwa imanza z'inshinjabyaha n'imanza mbonezamubano. Bigiye mu manza mbonezamubano byaba ari ibindi. Ahangaha turavuga ibigendanye n'imanza z'inshinjabyaha, ariko icyo nendaga kuvuga nuko gutanga imbabazi bidakuraho ko icyaha cyakozwe kandi bidahagarika ikurikirana ryacyo. Kereka ku byaha bimwe birimo ubusambanyi buregerwa n'uwabibukorewe kandi bushobora guhagarikwa ku rwego rwose bigezeho, ubushoreke, ibyo ngibyo rwose aho ku rwego byaba bigezeho rwose uwatanze ikirego ashobora gusaba yuko ikurikirana cyaha rihagarara. Yego. Ariko ubwo ni hagati y'abashakanye, ntabwo icyo cyaha cy'ubusambanyi kiregerwa ko n'utarashakanye n'undi byemewe n'amategeko. Reka tuza icyo ntekereza ko icyo cyaha twazakigarukaho gikeneye ko iki rero izi mbabazi ziba impamvu nyoroshya cyaha ariko ntabwo zihagarika icyaha. Yego. Uyu muturage wo muri Ngoma witwa Maniraguha uvuga yuko abantu bafungurwa batarariha ibyo bibye, nari namaze gusobanura impamvu zituma umuntu akurikiranwa afunze cyangwa adafunze. Ngaragaza n'ihame ry'uko umuntu wakoze icyaha ari ihame y'uko akurikiranwa adafunze. Iryo hame ndagira ngo abantu baryumve, kandi no kumufungura ntabwo bapfa kumufungura gusa ngo kubera yuko hari ihame runaka, hari impamvu zituma bakurikirana yuko uyu muntu ashobora kuboneka igihe cyose twamushakira, uyu muntu afite umwirondoro uzwi, ese iki cyaha gishobora kumushyira mu gihano cy'imyaka 2, amezi 6 se, ese gifite ubuhe buremere muri sosiyete. Ariko nk'ibi byibwe nabyo bitangiye ibimenyetso, ntabwo mpamya yuko umugenzacyaha ashobora guhita afata icyemezo cyo kurekura umuntu nta mpamvu ihari. Yakwegera aho iki kibazo kiri, akagera umugenzacyaha akamusobanurira neza niba yarafunguwe n'ubugenzacyaha. Ariko niba yarafunguwe n'ubushinjacyaha, nanone nta nshingano dufite zo kuvuga ngo umuntu azafungurwa uko amaze kwishyura. Twebwe nk'ubugenzacyaha, twebwe dukora dosiye y'ubugenzacyaha tukayishyikiriza inzego zizajyana wa muntu mu butabera, hanyuma urukiko rukaba rwategeka ibyo agomba kwishyura n'ibyo atagomba kwishyura. Yego. Hanyuma niba turaza kugira undi mwanya wo kwakira abandi bantu kuri telefone cyangwa se abohereza ubutumwa bugufi, ariko hano hari umuntu wakomeje guhamagara cyane, reka twumve icyo atubwira. BTN TV, alo. Mwaramutse. Mwaramutse neza. Urinde uherereye hehe? Nitwa Rugengamanzi Alphonse. Yego. Ari ku muvuna rya Kicukiro. Yego. Hanyuma njye hari ikibazo nari mfite. Yego. Nahuye nacyo. Urabona umugabo yaramfashe aramugatenga aramukubita ku nakaboko. Amaze kumva akoko. Njya gutenga ikirago kuri sitasiyo ya Gikondo. Nangije nari nambaye sima nyine kufa ryaraturitse, bandika ikirego bahita bacyohereza mu rukiko. Nanone ntigeze afatwa, kandi yaza gufatwa agafungwa nibura baba barakurikiranye ikirego cyanjye nibura kikihuta. Yankubise 2018 mu kwezi kwa 6. Noneho bigeze mu rukiko rw'ibanze rwa Kagarama, bahise babikubise ikirego bakijyana muri 2020 mu kwezi kwa 12. Aho rero ugasanga harimo akarengane, ugasanga nta nubwo nigeze nkurikiranwa nibura bikwiye. Ubwo ikibazo cyawe cyumvikanye? Urakoze cyane. Mama w'ikintu nakora ku buryo bagomba kuba bamfasha. Urakoze cyane Rugengamanzi. Mpise musubiza ko Rugengamanzi, ntekereza ko iki kibazo atari ubwa mbere nyumvise kuri we. Ubugenzacyaha bwakoze icyo bwagomba gukora. Urumva w'ikibazo afite ngo nuko batamufashe ngo amufunge, kandi nimaze gusobanura ihame yuko umuntu ukurikiranwe icyaha ashobora gukurikiranwa adafunze kubera impamvu twavuze. Izo mpamvu azitesheje agaciro, arumva yuko icyo yifuzaga ari uko tumufata tukamufunga. Ntabwo twamufashe ngo tumufunga, ariko yarakurikiranywe, dosiye ye irakorwa, ishyikirizwa ubushinjacyaha. Ikibazo afite nuko dosiye urukiko rwashyize gahunda yo guca urubanza kure mu kwezi kwa 12 2020. Argiye umuntu ashaka gutekereza ko guhabwa ubutabera
guhabwa ubutabera ari ugufunga. Ntabwo ari byo. Reka twumve uyu nawe hanyuma tugaruke tureba noneho uburenganzira bw'umuntu ukurikiranweho icyaha. BTN TV. Allo? Allo? Baramutseho? Ashobora kuba atatwumva. Reka rero turebe noneho umuntu akurikiranweho icyaha. Mwavuze muti mu byo ahabwa bya mbere akimara gufatwa no kwemeza ko agiye kuba afunzwe, akurikiranwa afunzwe, ahabwa urupapuro rumufunga cyangwa rumuhagarika niba ariko nabyita, ariko akanamenyeshwa uburenganzira bwe. Mu bisanzwe umuntu ufunzwe ukurikiranweho icyaha kandi ari mu biganza by'ubugenzacyaha aba afite uburenganzira. Murakoze. Kuva cya gihe ahamagawe atangiye kubazwa, abwirwa yuko afite uburenganzira bwo kubazwa, afite umwunganira. Ibyo ni bimwe mu burenganzira bwe. Nanone niyo afashwe agafungwa atarabona umwunganira, arabimenyeshwa bakamubwira yuko afite uburenganzira bwo guhamagara umwunganira. Ibyo bigakorwa n'umugenzacyaha, ndetse yamara kumenyesha ubwo burenganzira bwo gushaka umwunganira, akanamenyeshwa ko afite uburenganzira bwo kumenyesha n'undi ashaka ko amenya yuko afunze, akaba yamusura cyangwa akagira n'ibindi amuzanira afungiye. Ni ukuvuga ngo umuntu ufunzwe mu gihe akurikiranwa n'ubugenzacyaha afite uburenganzira bwo ko bamubwira bati bwira abantu bawe ko uri ahangaha. Hari ababikora kuko abenshi bafite imiryango, bakamenyesha imiryango yabo ko bafunze, bakurikirana ko ni by'ingenzi. N'umuryango bituma udahungabana ngo utangire gukurikirana ngo umuntu wacu yarabuze cyangwa arahanaha. Ariko hari n'abatabikunda. Sinshaka wagira umenya yuko ndahangaha ni igisebo se cyangwa hari ibindi mumbaze birangire. Akaba yajya no muri gereza atifuje yuko umuryango unabimenya. Ahangaha hari ikindi navuga ku burenganzira, nuko muri abantu bose dufata tugafunga akenshi batari mu cyiciro kimwe. Hari abafite ubushobozi bwo kwishakira ubunganira, ariko hari abandi badafite ubwo bushobozi. Iyo bigenze gutyo, umugenzacyaha abimenyesha umukuru w'urugaga rw'abavoka, uwo mukuru w'urugaga akamushakira umwunganira. Iyo amuzaniye badashaka, nta burenganzira afite bwo kumwanga, kereka iyo agaragaza impamvu zikomeye zituma havuka ikibazo hagati y'umwunganira nawe ubwe, izo mpamvu zikemerwa n'urugaga, bakabona kuba bamushakira undi. Utararengaho ku muntu wunganira uregwa, mwatubwiye ko agifatwa atangira kubazwa afite uburenganzira bwo ngo ndabazwa ariko mfite umuntu unyunganira. Mubona mukurikije uko abantu bumva mu myumvire yabo n'ubushobozi bwabo, mu Banyarwanda mubona hari abantu benshi bemera bumva ubwo burenganzira bwabo buhari, akavuga ati mbere yuko mugira ikintu mumbaza murareka mbanze nshake umuntu unyunganira, cyangwa abantu bumva kubazwa ari ibintu bisanzwe? Hari abantu benshi bamenyereye kuburana kandi babikora babigendereye kubera yuko bazi neza yuko hari uburyo bari bubigenze n'abavoka. Abantu benshi bamaze kumenya uburenganzira bwabo. Arakubwira ati ntabwo ndi bubazwe, ndafite unyunganira, cyane cyane abaregwa. Ariko hari aho noneho ari itegeko udashobora kubikora adafite umwunganira. Abana bari munsi y'imyaka 18. Yego. Abana kirazira kubabaza badafite ubunganira. Hanyuma umuntu mukuru ungana nanjye araje ageze aho ngaho, mukamubwira muti twari tuguhamagaye turashaka kubaza ku bintu kurikiranyweho ABCD, ariko ufite uburenganzira bwo kubazwa ari kuri hamwe n'ukunganira. Iyo avuze ati ndabazwa ari uko mfite umuntu unyunganira, bigenda biti? Abari aho ngaho gatoya cyangwa ntabwo uwo mwunganira nawe aza kubuntu, arishyurwa. Iyo adafite ubushobozi bwo kumwishyura, ariko kandi nanone atari muri cya cyiciro cyishyurirwa, hari ubwo abireba nawe agasanga ari ibyo ari habazwa, najya gutanga amafaranga ari uko yapfusha ubusa. Ariko
yibagiwe yuko ari n'uburenganzira bwe kandi agomba hari ibyo atazi mu bigendanye n'amategeko agomba kunganirwa, ariko barahari. None se bwo barahari kandi ni benshi. Nta muntu wabikora mu buryo nkana ashaka gutinza ubutabera akavuga ati ntabwo bihagarika yuko ubutabera bukomeza. Iyo yemeye kubazwa adafite umwunganira, twebwe ni kimwe mu byihuta bituma dosiye yihuta, tudategereje igihe umwavoka azabonekera. None se aramutse avuze ati ntabwo mfite unyunganira kandi ndumva ari ngombwa ko aboneka, ariko none hasi mfite ubushobozi bwo kumwishyura, nzamubona mu kwezi gutaha, byagenda bite? Ntabwo bihagarika yuko dosiye ikomeza. Twebwe tugaragaza yuko yanze kubazwa adafite umwunganira, hanyuma dosiye igashyikirizwa ubushinjacyaha bukagira icyemezo buyifatira. Yego. Reka twongere dusome ubutumwa bugufi, keretse niba hari ubundi burenganzira mwari mugiye kuvuga umuntu afite. Ngira ngo byinshi twabivuze. Ubundi burenganzira ni ubusanzwe, ni ukuba afite ibimufasha byose aho afungiye. Ibyo ntabwo biri mu itegeko, ariko ni biri mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ni uko agomba hari uburenganzira bw'ibanze umuntu agenewe, ni ukurya, ni ukunywa, ni ukwambara, ni ukoga. Ibyo byose birateganyijwe aho umubukekwa agomba kuba afungiye. Yego. Hanyuma hakazamo na kiriya uriya muntu yari kubaza ati gukubitwa, ibyo byose ibyo ntabwo bikiriho, naho biri ubu ngubu sinzi iyo myumvire aho yaba iherereye. Hanyuma mu burenganzira bw'umuntu afite mu gihe akurikiranyweho icyaha, hari ihame rivuga ko igihe cyose umuntu atarahamwa icyaha n'urukiko aba akiri umwere. Nta makosa mubona abantu baba bakora cyangwa kubwo kutamenya ko iryo hame ririho bagafata umuntu nk'umunyacyaha kandi atarahamwa n'icyaha? Ntekereza ko ibyo biba mu magambo avugwa n'abantu mu myumvire, ariko mu by'ukuri umuntu utarahamwa, urukiko rutarahamya icyaha aba ari umwere imbere y'amategeko. Presumption d'innocence niyo ngira ngo amategeko ateganya, arabivuga neza. Bikwiye kumvikana yuko igihe cyose urukiko rutarahamya umuntu icyaha afatwa umwere. Nta n'undi muntu ufite uburenganzira cyangwa ububasha bwo kumuhamya icyaha, ni urukiko rwonyine. Ibyo rero abantu yego bashobora kubivuga mu magambo bamushinja ko yakoze ibi n'ibi, ariko urukiko nirwo rwanyuma rwemeza yuko umuntu yabikoze cyangwa atabikoze. Hanyuma wenda nkiraho ngaho reka tuse naho twigiye imbere cyane. Hari ukuntu abantu babona nk'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwafashe abantu 3-5 barakekwaho ibikuba bagikekwaho, hakaba ubwo abantu bafata amafoto y'abo bantu bakayashyira ahagaragara kandi bagikekwaho, nubwo wavuga uti arakekwaho, ari ugasanga hari abandi bashobora kugaragaza amafoto bashyize ku masura yabo akantu, hari abandi bantu bagira ukundi kuntu babigenza. Ikintu cyo kuba umuntu yagaragazwa nk'umuntu ukekwaho icyaha, ibyo ntago bishobora kumwangiririza isura mu bantu? Ugize neza ubivuga nk'umuntu ukekwaho icyaha no kwagingiza isura y'uwo muntu. Twashyize hariya tukagaragariza itangazamakuru yuko akekwaho kuba yarakoze ibi n'ibi. Uburyo bwo gukumira ibyaha ko bikorwa ni bwinshi kandi butandukanye. Bishobora kubikora gutyo tukamushyira hariya akanabisobanura, akanasobanura ibyo yakoze kugira ngo n'abandi babitekereza kubikora babicikeho, kandi nicyo ahanini kiba kigambiriwe. Noneho namwe nk'abaturarwanda kumenya yuko biriya byaha bikorwa kandi bikorwa mu buryo buno, mukamenya uburyo mubyirinda. Ese icyo gisebo kibaye kuri uriya muntu umwe n'uburyo bwo kurengera sosiyete yose nyarwanda ibyo se nibura bikorwa gusa ku muntu waba yemera icyaha? Oya, ni wa muntu tubona ko yakoze icyaha kibangamiye umudendezo w'abanyarwanda, kandi twifuza yuko abanyarwanda bamenye yuko ibintu bikorwa n'uburyo bikorwa kugira ngo babyirinde. Yego. Hanyuma reka twongere turebe ku butumwa bugufi duse naho tujya kugana ku musozo. Yanditse ati mwaramutse neza, iyo ibyo muvuze bijyanye n'ibitemewe byo gukubita umuntu bamushakaho amakuru bibaho cyane, rimwe na rimwe ugasanga wo warega ari we uregera, ugatuza ibyawe ukabyimenyera bikarangira bityo. Undi yohereje ubutumwa avuga ngo ni Desire mu Gatenga, nabuze aho namurega inzu. Ni ikindi kibazo yari yavuze kiri hejuru kijyanye no ko umuntu ngo baguze inzu
ashaka ko akora imitation ngagenda kwepa ubwo nuva sinzi n'ibyo ni civile. Yavuze ati mwaramutse ndi mu murenge wa Murambi Irurindo. Ribu yahamagaje umuntu wakubise nyirakuru yanga kwitaba kuko uwo munyacyaha yakoraga mu buyobozi. Ribu igasaba kumufata mu mudugudu akabyanga hashize amezi 10. Ubwo urumva nibiya mikoranire yaza kutwandikira cyangwa nawe akakwandikira akaguha amazina y'ubukekwa. Ubutumwa turabufite hanga ubwo nimero turaza kuyibaha. Yavuze ati mwaramutse neza nitwa Mukamana Jose ntuye mu karere ka Burera ndagira ngo mbaze umwana uri munsi y'imyaka 18 yemerewe gufungwa murakoze. Undi yohereje ubutumwa avuze ati ni dativa none se mu gihe gikorwa iperereza yaravuze mukiri umuntu atarajya mu rukiko rukamusaba gusubiza uburana rya perereza ntabwo ryahagarara. Uvuga ngo igihe atarajya mu rukiko bakamusaba ko asubiza ibyo yangije. Uyo muntu ni wa wundi wari cya kibazo cya mbere yohereje ubutumwa burebure aribwo dusorezaho. Yavuze ngo mwaramutse nitwa Nshimiyimana nkaba ndi Nyagatare mfite umuhungu yagiye guhaha ku isoko abandi badamu baramukubita turabarega mu mudugudu turabatsinda ku kagari turabatsinda tujya no kuri Ribu turabatsinda bakora dosiye bayohereza mu rukiko. Ubutumwa ni burehure cyane kandi abo nawe bango bayohereza ku rukiko twajya ku rukiko bakavuga ko batarasoma dosiye ye none twaje kubaza impamvu badasoma dosiye batubwira ko hari urupapuro ruburamo rwa dogiteri kandi twagiye dogiteri urwo rupapuro rwaboneka gute dosiye igakomeza kandi rurahari twagiye kwa muganga. Urumva nuko yanditse niko ubutumwa bumeze. Twasa naho dusoreza kuri ubwo butumwa kugira ngo tugane ku musozo. Reka mpere kuri iki cya nyuma cya expertise cy'urupapuro rwa muganga. Iyi dosiye yarakozwe wumvise ahantu hose yagiye avuga ngo barabatsinda mu kagari mu mudugudu arazamuka ajya no kuri Libati nawe turabatsinda. Ntabwo ari byo. Urumva noneho biri mu bushinjacyaha aho yita ku rukiko dosiye ifitwe n'ubushinjacyaha burababwira ko hakiburamo expertise medical legale ahubwo ikiriho nuko uyu mushinjacyaha ufite iyo dosiye ari byo ari havugana n'ubugenzacyaha kugira ngo bukurikirane buzamuzanire urupapuro rwa muganga rwuzuze dosiye kugira ngo ibimenyetso bikenewe byegeranywe noneho dosiye bayiregera urukiko. Birashoboka yuko iyi dosiye ishobora kuba nta muntu ufunze uyirimo. Niba nta muntu ufunze uyirimo mu by'ukuri ntabwo ya minsi 5-3 imugongo umushinjacyaha none hari harakorana n'ubugenzacyaha kugira ngo izi mpapuro zijye muri dosiye kuko zijyamo zinyuze muri system bita SMS. Ubwo turi buze kuza kubaza iyi dosiye iri Nyagatare uyu muturage abaza ikibazo kiri kuri iyi expertise gituma itaboneka kugira ngo iyi dosiye iregerwe urukiko. Urumva hari ikibazo cyo kubitararegerwa urukiko kugira ngo bayiburane noneho batsinde cyangwa batsindwe ibyo bavugaga yuko bagiye batsinda kuva ku mudugudu kugeza muri Ribu. Muri Ribu nta utsinda nta nutsindwa ahubwo hagaragazwa ibimenyetso ibyo bimenyetso bikaba ari byo bishingirwaho ariko dosiye igashyikirizwa ubushinjacyaha bukaribwo bifatira umwanzuro. Icyo ni ikintu kimwe. Uyu wavugaga ngo gusubiza ibyo yibye bihagarika iperereza oya. Bishobora kuba byafashwe bigasubizwa uwo wabyibwe ariko kubifata no kubisubiza ni bimwe mu bimenyetso by'uko icyaha cyakozwe ahubwo niba icyaha kimuhamanya bituma uwagikoze cyangwa ukekwa ko yaragikozwe agikurikiranwaho noneho nabyo bimenyetso bigaragaza bati dore yararibye kandi ibyo yibye dore yabisubije uwo yibye ariko hari icyaha cyo kwiba cyabayeho. Ntabwo bihagarika rero iperereza ntabwo bihagarikwa yuko uyu muntu niba agomba gufungwa gusa
bishingiye kuri za mbabazi yavugaga mbere, ziriya mbabazi zishobora kuba impamvu nyoroshya ariko ntabwo bikora ko iperereza rikomeza. Ikindi, umuntu w'Irurindo wakubise umuntu yarangiza bakamuhamagara ntiyitabe kubera yuko akora mu nzego z'ubuyobozi, turuze kuza kugikurikirana. Ntabwo nabona igisubizo ngitangaho, ariko nta nubwo bikwiye. Hanyuma reka rero duse naho tugana ku musozo. Hari ubutumwa mwumva bwihariye mwatanga kuri iki kintu kijyanye n'ifatwa n'ifungwa ndetse n'uburenganzira bw'umuntu ukurikiranyweho icyaha? Murakoze. Turagira ngo tubwire abaturarwanda yuko gufata no gufunga ari bimwe mu bikorwa n'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha, kandi mu mirimo dukora atari ugufunga gusa. Kandi yuko gufunga bibanzirizwa n'iperereza, noneho iryo perereza rikaba ari ryo ritanga igisubizo ku mugenzacyaha niba ashobora gukurikirana umuntu afunze cyangwa adafunze. Ikindi ni uko umuntu uhamagawe agafatwa agafungwa, abantu bakwiye kumenya yuko hari uburenganzira afite yemererwa n'itegeko, kandi butuma ubuzima bwe bukomeza kuba afunze bidahagarika ubuzima. Nuvuga ngo ni ubuzima bwa buri munsi muri sosiyete, ariko kufungwa kwe bikaba ari imwe mu bituma atekereza kuri za mpamvu twavuze, gukumira yuko agirirwa nabi, kuba akurikiranywe mu gihe dosiye gifatirwa umwanzuro, kuba afunze kugira ngo adatoroka ubutabera, no kuba hari impamvu zikomeye zituma akurikiranwa za zindi zose twavuze. Ni ukuvuga ngo rero gufata no gufungwa ni ibikorwa mu buryo bukurikije amategeko, kandi bakumva neza yuko muri rifata n'ifungwa twavuze iminsi 5 n'iminsi 3 mu byaha byerekeranye n'iterabwoba ryo riteganya procedure rivuga iminsi 90. Iyo minsi 90 ukabona umuntu ufashwe muri ibyo byaha, abantu batangiye kwandika batwitinga bavuga basakuza cyane kuri Twitter, ku muzindi mbuga nkoranyambaga, ngo umuntu yarengeje igihe afunze mu buryo bunyuranije n'amategeko, ariko batabanje kureba ibyaha cyekwaho ibyo ari byo. Kuko ibyaha byose byerekeranye n'iterabwoba procedure ivuga iminsi 90 idosiye ikikurikiranwa kubera uburemere bw'ibyaha kurikiranyweho. Murakoze cyane. Hanyuma mbere yuko dusoza, birashoboka ko umuntu waba udukurikiye muri uyu mwanya avuga ati abatumirwa barahagurutse n'abanyamakuru barahagurutse muri cya kiganiro, ariko akaba afite ikibazo cyangwa akavuga ati ndumva nshaka gusobanuza birushijeho muri RIB. Yahamagara he? Yabigenza ati? Dufite nimero y'umuvugizi w'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha, ni 0788311164. Icyo bakwifuza kubaza cyose bamuhamagara bakamubaza. Murakoze cyane. Reka rero dushimire umuntu wese wakurikiye BTN mu kiganiro cyacu, ikiganiro gice cya kabiri cya BTN Morning Live, aho twari turi hamwe n'umutumirwa. Dushimire umutumirwa wacu akaba ari Mbabazi Modeste, umuyobozi w'agashami k'itumanaho ndetse n'imenyekanisha makuru mu rwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB. Hanyuma tubahamagara gukomeza gukurikira ibiganiro bya BTN uko bigenda bikurikirana. Nge rero wari uriyoboye ikiganiro muri uyu mwanya ni Jean de Dieu Byukusenge. Bye bye.